오늘 오전 같은 학교 10대 남학생을 Sasa reka dukomeze na episode ya 13. Ndetse abanyamakuru nk'ibisanzwe namwe muratuzi. 살해한 혐의로 구속됐던 지무양 혐의가 유죄로 최종 Ndetse aha ku ruhande mu kigo cy'amashuri hajwe gusanga rwose umuntu ushobora kuba yarishe umunyeshuri 판결났습니다. uheruka kuba yiga mu myaka ishize. 검찰은 살인 혐의에 대한 결정적인 단서로 Ndetse ubushinjacyaha bwamaze kuvuga ko bwabonye igikoresho uwo mukobwa yaba yarakoresheje, 조각한 ndetse ngo ni icyuma cyasanzwe muri art room. Mu makuru niko bari kuvuga. Sasa ibyo birangiye bamaze kubitubwira, batugarure mu mwaka w'2000 tariki 5 z'ukwa gatanu. 졸레틸이 검출된 Ndetse bati Zoletil ya cya gihe ya anesthésie batera ngo utunyamaswa n'iki, ngo bayisanze mu maraso y'iyo nzirakarengane. 꼬마야, 왜 이런 데서 혼자 있니? Batugara muri 2005, hano hari umwana wari wicaye hano ku ruhande asa, urabona ni umwana wigunze ukuntu. Ndetse hari uwaje amubaza ati: "Se muko, bimeze bite mwana mutoya? Kuki uri hano wenyine?" 엄마 잃어버렸니? Reka duhamagare mama wawe, sibyo? 아이고, 무서웠겠다. Ariko ushobora kuba ufite ubwoba. 이름이 뭐야? Ese bakwita nde? 지혜민이요. Njye banyita Heimini, Yemini. 아저씨가 혜민이 엄마 Heimini we, nzi ahantu mama wawe ari. Dore wa mwana w'umukobwa. Ese mugushyire? Wabikora? 그럼. Ndabikora, nta kibazo, ndamugushyira. Ahubwo zana akaboko. Hari umusore wamusanze aho ku ruhande, aramubwira ati: "Se duhamagare mère wawe? Ariko ngiye nzi ahantu ari, ngwino mugushyire." Enda ngaha, akora hano mu ntoki du, muzi kumufata mu ntoki du. 뒤지고 싶냐? 이제는 우리까지 끝났잖아. 훔쳐오라면 훔쳐야 될 거 아니야. 뭘 그렇게 말이 많아? 어차피 Jya wiba nk'uko umuntu aba yabigusabye. Njye ntago bantaye. Ariko ngo iki? Njye nuko nabuze, ntago bantaye. Ninde wakwizera ibintu uri kuvuga? Urabeshya. Baga bari kumunyuzura. Ntago ndi kubabeshya mwabana mwe. 어차피 Dore ukuntu bamunyuzuraga. Twese baraduteranye, baradutaye. Baramunyuzuraga bakamubwira ati: "Baragutaye iwanyu," n'ibiki n'ibiki. Dore imikurire. Sasa muriya caractère z'umuntu akenshi bihura n'ukuntu uwo muntu aba yarakuze. Ibyo ucamo ukiri muto nibyo bikugira iwe uriwe mu myaka iri imbere. Jye mwitonda rero abana, mu making sure ko bameze neza, making sure ko bakura neza. Wowe uri iki cyana nta rukundo kigira, kandi ntabwo yigeze arutozwa kurugira. Mwese mu rugo ahubwo murarugira. Basi mujye mwitonda. Dore ukuntu yakuze yiba. Sasa kugira hano ku ruhande yabonye ahantu hamanitse nyine ko abantu hari abantu babuze umwana. 이거 훔친 거 맞죠? Nta soni, wowe urimo uratwiba? 맞잖아요. 아, 뭐 하시는 거예요 지금? Kubera icyo wabikoze ni ukubera icyo watwibye. Baramufashe ko yari yibye. 딴다고요. 이거 생 거예요? Ubu se nabigurisha nte n'ibintu umaze kubikora, gukora byose? Yari yasigaye ari agasambo. Nibwo uwo munsi yasanze baramanitse ifoto, baramushakishije kuva akiri umwana. Yabonye nimero bahamagara du. Yatashye akuze. Wa mwana we, ntabwo nari nzi ko uri impande yanjye. Uwo munsi ataha yasanze mu rugo bafite undi mwana 근데 mwiza koko. 쟨 누구예요? Buriya se ninde? Yasanze agasore keza mu rugo. Mwarongeye se murabyara? Uriya ninde? Bari kutwereka, babanze batwereke uyu mukobwa ubundi yakuze ati. Yakuze ate? Bimeze biti? Ndetse ku ruhande mu rugo wabona uriya mwana Samuso bamwandikiraga ati: "Isabukuru nziza y'amavuko." Niho yari yaravutse kuri 5 z'ukwa gatanu. Yaza agasanga mama yasize akandiko yanditse nyine, ubona bamwitayeho rwose, nta kibazo. Arebye icyo bari baramanitse umwana igihe yari yaraburiye n'iki. 아저씨가 Hey, sasa urebe, reka ntago njya nshaka kubabeshya. Yaje kwitegereza kuri kiriya gipapuro, umwana babuze, umwana wabuze Hey Miniji, imyaka 18 w'umukobwa, ariko nyine yabuze afite iki? Afite imyaka 8. Ubwo hari hashize imyaka 10 abuze. Yabuze, urebe witonde, yabuze kuri 5 z'ukwa 5 mu 2000, na n'ubu ntabwo bari bakamubonye. Umwana w'umukobwa yari yabuze saa 10:35 z'umugoroba neza. Umunsi yaburiyeho kuri 5 z'ukwa 5 아저씨가 ni naho uriya musore avuka, Samuso. Yibutse nawe nibwo uwo musore yabuze, ndetse umusore ari kumubwira ati: "Se ngushyire mama, ngushyire mère?" Arebye abona mu rugo udufoto n'uriya musore niwe uri kumwe n'ababyeyi be bafite agaseko ku maso. Ibyo byose bikamurya kwa gukura ari umunyarugomo, kwa gukura nabi byatumye mu mutima wagira inzika. Twari turi kwibaza ikintu Hey Min G cyatumye aba umwana mubi, cyatumye yica musaza we. Yibukaga ukuntu yabayeho nabi. Reka sinakubwira. Blue Birthday, episode ya 13, ndetse ni directrice agasobanuye nk'ibisanzwe. Episode ya 13, umwana watereranwe. 잠깐. Sasa ujya uretse gato, Heymin ni umwicanyi harya bamufunze ra? Dutangiriye muri uyu mwaka bisanzwe. 뭐지? 얘? Uyu ninde se? 우지야, 우리 집에 온 걸 환영해. 그렇게 좋냐? Yabonye akabwa hano ku ruhande, yibuka ko na kera akazi. 나보다 얘를 더 좋아하는 것 같다. Kano kantu kuba gakunda ubundi kundusha ni ukubera iki? Bari bafite akabwa disi, ubwo yari yaramugaruye. Sasa uyu Samuso ubu ntiyagarutse, Samuso ubu ntiyagarutse. Hello? 너 어디야? Soni, uri hehe? 잠시만, 나 확인해. Buretse, hari ikintu ngiye kubanza kujyamo. Oya, buretse, banguka. 서순이? Nuza yasinze. Samusoni ameze neza se? 너한테 전화했지. Ndaguhamagaye kubera ko ndi kubona atameze neza, banguka. Idikaba kahise amuhamagara. 어딘데 거기가? Nzahagana hese kandi hano muri Monster Pizza. Mwana, sinakubujije kunywa inzoga nyinshi. 왔어? Yaje kureba uruga. 미안해. Yaramuhobeye ahita amubwira ati: "Mbabarire, mbabarire kuba rwose naraguketse." 의심? Unkeka? 잘못했어. Nyine ni ukuri ubimbabarire, simbabarira pe. Yamusabye imbabazi. 야, Bibutse 꺼져. aho yari ari mu buzima bwa kera, yari yamuketse ahahise. 뭔 의심? 우리 고2 때 너 경찰서 갔었잖아. Twiga mu igarade ya 11, abapolisi baragufunze. 그- Si ubwo ibyo ubizanye ute? 꿇고 사과해서 다 Ntuzi ko wapfukamye ukantakambira? Ntuzi ko wansabye imbabazi? 했는데. Mwana, nakabaye narakwizeye. 그치? Sha, buriya warababaye, narababaye pe, sinkubeshye. 지금 생각해보면 Ariko nanjye iyo nza kuba ndi wowe, nanjye nari bugukeke. 상황이 그랬잖아. Ndetse videwo yose wabonaga neza ari njye wa nyawe. 에이, 다 지난 일이잖아. Byabaye biba byarabaye kandi, sibyo? 그나저나 너도 불려온 거야? Ese Idi nawe yaguhamagaye? 어. 지서준 취했대서. 지서준 Nyine yarambwiye nyine ngo nuza ngo yasinze Samuso. 취한 거 같은데? Njye ndabona atasinze uko ndi kumubona. Dore disi byakunze aragaruka. 얘 좀 먹여. Thank you. 근데 지서준도 취했다며? Ese we ntabwo wasinzera? 아, 그거 그냥 장난친 거야. Rata Idi yakinaga, ubundi si ubukoko kweri. 다행이다. Nejejwe no kuba mumeze neza. Sha, ari kumva ibi bintu biri kuba atari ibya nyabyo. 하면 다 벗기도 하니까. Iyaba yasinze yari kuba aka kanya afite isoni. 안아줘. Ndashaka kumuhobera, ariko si ubu urabona atari mu bantu benshi. 아유, 씨. 꿈꿔왔던 시간을 이제야 누리고 있다. Ndetse ati: "Ubu ngubu ubuzima nibwo nifuje." 아, 왜? 또라이냐? Ati: "Ubuzima rwose nibwo nifuje, mbona inshuti zanjye." 이거 안 취했네. 안 취했어. Umwana ntabwo twasinze, mwitonde. Ndetse avuga ati ubu nibwo buzima, ndi kumwe n'abantu bose twiganye, mbona bameze neza. Noneho ari kumva noneho ego ko ari mu mavuta. 나 취했을까봐 달려온 거야? 설마? Ese waje ko wari uzi ko nasinze? 넘어갈까봐 달려왔다. Mba numva nyine nshaka ko hari umuntu n'umwe ukuntwara. 이번 주말에 우리 뭐 할? Ese mu iyi weekend tuzakora iki? Iyi weekend se? 나랑도 마셔. Natwe nyine tuzisindire. 둘이. Tuzasinde njye nawe turi babiri. 왜? 싫어? Kubera iki se? Ntabwo ubishaka? 아니? Ah, ndabishaka ahubwo birarenze. 이번 주말에 술 Reka iyi weekend tuzanywemo, dusinde, dusanyuke. 왜? 이번 주말 Ufite appointment se? Bigenze bite? 저번 주에 누나 나왔잖아. Mushiki wanjye ejo bundi baramufunguye. 거든. Urumva rero muri iyi weekend tuzaserebura. 혜민 언니? Heymin se? 언니가 벌써 나왔다. Ko yibihuse kumusohora se ni ukubera iki? Ni uko byagenze. 약속 비워놓으라고 사정사정 하셨. Mama yansabye ngo tuzabe turi kumwe muri iyi weekend. 벌써? Heymin ko bamufunguye byihuse. 뺄까? Mbireke se? Nituze nsinzajya kuba ndi kumwe n'abahoya. 가족끼리 시간 Uzaba uri kumwe n'umuryango wawe, nta kibazo. 다음 주에 마시자. Tuzasangira ubutaha, nta kibazo. Urakoze. 괜찮아? Umeze neza? Oh. Eh? Tese umeze neza? Dore ukuntu byagenze, reka batwereke aho twasoreje episode ya 12. 너 지금 괜찮냐고. Ndetse amubwira ati si ibyo bintu nta kintu bigutwaye? 잘 모르겠어. Simbizi neza. 그냥 각자 최선. Umuntu wese, abantu bose tuba turi kugerageza kugira ngo tubeho, ntabwo biba byoroshye. Mama, papa, Heyimini, nanjye. 누나도. Mbese muri make twese. Aramuhobera, uzi inshuro zose nkubuze. Yaramuhobeye, ndetse kubera kujya muri past cyane, nubwo hari ibyago byagendaga biba, ariko nibura birangiye, finally umuhungu wacu agarutse. 뭐해? 어 미안. 깼어? Uri mu biki se? Ndakubyukije? 둘 중에 뭐가 나? Urabona agakaruvati kameze neza ari akahe? 이거. Ako kuba ka bure niko kasawa. Nanjye siko nari mbonye ko ariko sawa, nanjye niko nari mbibonye we. 향 좋다. Arabanza arihumuza, ah, karahumura. 아침 차려놨으니까 챙겨. Breakfast iri tayari, mbere yo kujya mu kazi ubanza uyifate. 콩나물국. Watetse ibiki se? Si amashyimbo se? Hari ibindi? Yamutekeye ibishyimbo. Ndasa gute? 누구 남친인지 잘생겼네. Uri chéri wande? Uzi ukuntu usa neza? 태워주고 싶은데 오늘 오전에 회의가 있어서 미안. Wumva, ihangane ni ukuri, mfite ibyo ngiyemo, tuze kubonana nyuma. Mba ngutwaye, turaza kuvugana nyuma y'akazi. Wibuke kugaburira uwo musore John. 볼까? 우리 밥 먹. John we, nanjye ngiye ku kazi, wihangane, sibyo? Agasize mbese mbibutse nawe akora aho bita muri animal rescue. 이따 자원봉사자분들 오는 거 아시죠? Hari abavolonteri uyu munsi baje. 12명. 12 bose. 장난인데 이따 Hano hari lisite yabo, nibaza uze kureba kuri lisite, nta kibazo. 그럴게요. Sawa, nta kibazo, urakoze. Nawe afite akazi aba arimo. Lisite y'abavolontiya, ndetse bakora mu gitondo kuva saa 4 bakageza saa 2. 하린 씨, 한 분 더 추가로 오신다고 하셨어요. Haraza kuba hari abavolonteri benshi. Ikintu bitwaye. 이쪽으로 오세요. 이쪽으로. Mwese nimuze, muze mubanguke. 한번 하겠습니다. Mubanze mu yiyandikishe hano, twumve ko amazina yanyu arimo. 안녕하세요. Ngewe banyita DJ Jado, ngewe banyita Kasimu. Yego, mwakoze kuza. Nanjye ndi Irene Shyorongi. Mbese aba DJ bose bahageze, nibo baje kuba abavolonteri. 다음 분이야. 오랜만이네. Marius nawe yinjiyemo, ndetse dore hari undi waje, Heyimini nawe ari muri abo bavolontiya. 어쩐 Kuki uri hano se? 봉사 오는데 이유가 뭐 있어? Nje kuba umuvolonteri, none se ntabwo uri kubibona? 아, 그나저나 오랜만에 보니까 너무 Harashize imyaka tutabonana sha, byiza guhura nawe Sonia. So ni byiza guhura nawe se. Uyu mukobwa muraziranye? 아, 안녕하세요. 저 하린이랑 친한 언니예요. Umva, ndi inshuti ye cyane, ni nk'umuvandimwe, byiza nawe kukubona. Eee, komera cyane. 분이 Ntabwo nari nzi ko Sonia yari akuzi. 하린 씨는 알고 있었어요? Ese wari ubizi ko ari buze? Hapi, ntabyo nari nzi kabisa. 부탁드립니다. Byiza guhura nawe rata. 하린 씨, 그러면 두 분이서 인사 나눠보세요. Sonia, gerageza muganire. Oya, nta kibazo. 괜찮아요. Erega wigira ikibazo, nta muye muganira, nta ribi. Hey Miri nawe ari mu bavolonteri, arafunguye ariko gafunguye hakiri kare. 저희도 얼른 Hey Mi, nawe injira tugende tuganire. Mfite isoni se aza kumbona? 네? Ngo? 변한 거 맞네. 그치? Ubu ngubu rwose urumva ufite udusoni, urasebye. 하린아, Soni. 나 10년 동안 거기서 지내면서 Buriya imyaka 10 yose maze muri gereza nize byinshi, natekereje byinshi. 생각 많이 했어. 안 믿기겠지만 반성도 많이 했고 Ushobora kuba rwose utanyizera pe, ibyo nakubwira ntabwo wabyizera. 그리고 후회도. Ariko nanjye ndicuza ibyo nakoze. 엄마, 아빠, 우리 부모님 생 Ntabwo nakabaye narakoze biriya bintu, even nubwo nari mbikoreye nyine kubera ababyeyi. 오늘은 Hano ndi umuvolonteri. 더 하고 Reka mbanze nsoze akazi kanjye. 마저 나누자. Wenda turaza kuvugana nyuma. 네, 언니. Disi. 저 따 Yemini aturutse muri gereza yabaye umwana mwiza, avuga ati: "Njye nisubiyeho, ubu nta kibazo mfitanye n'isi, nanjye ndicuza amakosa yose nakoze." We amaze imyaka 10 afunze uriya, kubera ko yari avuye muri pasitesi, avuga ati ngo uko byihuse se. 여기다 수야. 그러니까요. 아, 그래도 지원자가 많아서 일은 수월했네요. Dufite abavolonteri hano bafite imbaraga. 아무래도 10명 이상은 드물긴 하니까. Ntabwo dusanzwe tugira abantu benshi kuriya ariko. 아까 그 친한 언니라는 분 일 엄청 잘하시고 Uriya mukobwa noneho uwo mushuti wawe arakora cyane shawe, ibaze ko no muri break we arakomeza agakora. 그래요? Koko se? 너무 무리하신 거 아닌가 몰라. Si njyewe sinzi nimba akazi azagashobora, ariko Imana idufashe ajye ahora aza kuko arakora pe, araturuhura. 배고프다. 고맙습니다. Igihe cyo gutaha cyarageze, bose barataha. 잠시만요, 언니. Heyimi, uretse gato. 아, 그 핸드폰 번호 Ariko nta nimero wigeze usiga. 아, 엄마 거도 괜찮아? Nkoresha iya mère se? 저 아직 폰이 Urumva nimba nsohotse muri gereza vuba ntabwo bahita bampa phone. Nta kintu bitwaye, yishyireho. 그럼 조심히 가세요, 언니. Yemi, nta kibazo, turi kumwumva. Soni. 네. Iki se kandi? 번호 좀 줄 수 있어? Wamba ukampa akanimero kawe? Telefone arayifite. 좀 그렇지. 아, 아니에요. 주세요. Cyangwa ubwo nkoresheje mama wenda. Oya, yizane, nta kibazo, nyiguhe, yizane. Telefone muri wallpaper harimo shushu be. Yanditsemo nimero, arazimuhereza. 여기요. 고마워. Ndetse urabona ko kahindutse, kabaye akana keza. 꼭 연락. Nimba ndi free nta kibazo nzaguhamagara. Kabaye akana keza, nubwo uyu nguyu nyine urumva ntiyabura kuba afite ubwoba ho gatoya, ariko yabaye umuntu mwiza. 언니? 진짜 그 언니가 봉사하러 Ngo iki? Yemini yaje nk'umuvolonteri. Umva, ibaze, nagize ubwoba shaho. 대박이다. 어떻게 출소한 Ubwo si ubwo yatekerezaga iki? 다른 꿍꿍 있는 거 아니야? Si ubwo nta kintu agambiriye, nta kintu agamije? 내가 그때 억울하게 누명 쓴 거 생각하면 자다가도 벽을 친다고. Njyewe uriya mukobwa arankanga, sinkubeshye. Njyewe uko namubonye nta kibazo. 일 잘한다. None abantu dukorana bavuze ngo arakora cyane. Uriya mukobwa yarishe, afite criminal record. 아무튼 전화와도 절대 받아주지 마. Umbabarire, naguhamagara ntuzamwitabe, sibyo? Nta kibazo, chou. 김영 왔다. 이따 톡할게. Sawa, chéri wanjye, neighbor araje. Nta kibazo, turi kumwe. Mfite chéri bita neighbor rwose. Ruga hano yewe, akabaraga karagarutse. 아, 힘들어. 오늘은 왜 늦었는데? Ako se kuki uyu munsi wakerewe? 꼭 퇴근만 하려고 하면 일을 시키잖아. 내가 저번에 말했던 그 새로운 팀장 있지. Sinakubwiye wa mu director dufite mushyashya, uzi ukuntu ankoresha? Gatuna mbwene. 내가 사과할 땐 어떻게 해야 한다고 했지? Sinakwigisha uburyo basaba imbabazi? 무려 30분 Twagomba guhura saa 1, nakereweho rwose. 때문이긴 하지만 Ariko ni ukubera umu director gusa nyine, ni amakosa yanjye. 다시 나누도록 할게. 용서. Chéri, ni ukuri ntabwo nzongera gukererwa, sibwo? Sibyo, Oruga? 진짜 Directrice w'aba DJ. Sawa, nta kibazo, kubera uri keza, neighbor, ndabyemeye. 뭐 먹을까? Ushaka kurya iki se? Makaroni? 떡볶이 먹을까? Ibibiringanya? Turya iki? 우리 밥 먹을까? Ndetse uyu yaje ahangaha ka John, yaba agomba kubanza kukagaburira. Mukunzi aramwandikira amubaza amakuru, wese wariye kiri aho. Telefone yarasonnye. 여보세요? Hello? 아, 네. 무슨 일로? Iki se ko mumpamagaye? Ese umusore bita Samusoni uramuzi? Arimo arapfa rwose, tutegereje umuntu bashobora kuba baba baziranye. 아니었어? Ntabwo birarangira, ndetse ngo Samusoni ngo arimo arapfa. Akiri aho telefone irasona. Urankanze, bite? Byagenze bite kandi? Biki? 뭐라고? Uravuga ibiki? 보이스피싱 아니야? Ninde ubikubwiye? Sibyo kandi umuntu ahamagaye akambwira ngo urimo urapfa, aribyo mbona, ntukabizere. 보냈냐? 진짜 아닌데? None se umeze neza, nta kibazo? 별 상황 아니라서 전화해본 건데. Njyewe ngo wahamagaye ko byari binaniye kukwandikira. 그러니까 얼른 집에 들어가. Ni ukuri, subira mu rugo, taha, ngiye meze neza, ndaza kuza mu rugo mu kanya. Yaraje yiruka, hari nimero imuhamagaye, sinzi umukinishije ngo ninde, baramubeshye ngo uyu musore arimo arapfa. Disi kaba kifitiye ubwoba John. 다 먹었어? Ese ntabwo urasoza kurya? 우주야. John, dore ngaka ka John karasuhuza. Bimeze bite? John arimo ararira. 무주야. John we, John ari kurira. Ta! Ku mutwe rimwe hari uwamwinjiriye, kumbe hari uwamwinjiriye. Yemini yahageze. 어딨어? Ariko si foto ari hehe ubundi? Amafoto ko ntayabona? Yaramwinjiriye, ntabwo yahindutse, aracyari wa wundi. Ntumbaze kandi ngo ifoto ari kuyihigamiye iki. Arebye ifoto, abona ifoto bombi bari kumwe. Sana hano udasubira ahahise ukajya kongera kwica umuntu, mereza hano. Bararwana, dore ni nako kamuhamagaye kabeshya. Iyi si yo foto, iyi si yo. Fata hano, ajya gutwika. Reka nze nsubireyo mbashahurisha. Babarira, witwika ifoto n'imwe isigaye. Kakuze ari akabandi kubera yakabayeho nabi, ababyeyi bari baburanye, umurara aramutwara. Uyerebye ukuntu afata ifoto, uyu yabonye ukuntu atwitse ifoto, agiye kujyayo wenyine. Arangije amufata ukuguru. Ntago usiga, ntusiga. Ndaje dukomeze, ndabakunda cyane. Ndetse ngo abarenze umwe bajya bakora time travel, ntacyo bitwaye. Adios.